bonye performance idasanzwe kuri wowe ariko nawe bijyanye nuko wari wateguye uriyumva utanze ibyo wari ufite byose nta kintu usigaje natanze buri kimwe cyose nababyiniye mu tuntu nzi two kubyina so twagiranye ibyishimo byiza cyane nabo banyeretse urukundo ku buryo buhagije cyane irarenga 10 bivuze ngo kuri wowe imuhanga si hashya wari witeguye ute vibe z'abafana bazakira ute I told you ko ndi umwami w'amajyepfo hano ndi mu majyepfo hano ni mu nzira zijya iwacu noneho murabibonye neza navuga ko nshimishijwe n'ukuntu stade yose yakije amatara so yakije amatara kubw'urukundo iyo batabishaka ntabwo bari kubikora amatara Davis ugeze ku ndirimbo itara ugaragaza amarangamutima adasanzwe ushobora kuba ari indirimbo isobanuye ikintu gikomeye kuri Davis iriya ni indirimbo ifite igisobanuro gikomeye cyane kuri njyewe no mu hazaza hanjye ubuzima nanyuzemo muri past na n'ubu ngubu buracyari ku inspiring abantu nta muntu navuga ko biriya biraba inshuro zose ntago inshuro zose biba bihari so navuga ko rero ni indirimbo nakwita y'abanyarwanda ku mutima y'abantu bayumva bose ni indirimbo yabo navuga ko ni iri muri timeless song zo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda igitaramo cya MTN ukomeje kuri ndirimbo Pfra yize kubivugaho ati sinumva ukuntu umuntu agera kuri brigade akajya akoramo album wabyakiriye ute ashobora kuba yarazi ko ndi gushaka gutakira nk'abantu maybe kugira mbumvishe ko nababaye cyane ariko si cyo nabikoreye gusa iriya ni indirimbo itandeba ku giti cyanjye gusa ireba buri muntu wese uciye muri buriya buzima kandi nta muntu wibwirije ngo akore indirimbo ya buriya buzima abantu benshi baca muri biriya bibazo so njye nahumurije buri muntu wese byabayeho uwo biri kubaho n'uwo bizabaho so ntabwo iriya ari indirimbo yanjye ku giti cyanjye gusa ni ubuzima bw'abantu bwose nibwo buzima tubamo tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ni umunsi wo kwibohora kw'abanyarwanda turi kwibohora ku nshuro 32 kwibohora umunsi wo kwibohora ni umunsi usobanuye iki kuri Davis ariko noneho no ku muziki nyarwanda muri rusange umunsi wo kwibohora ni umunsi udasanzwe cyane ni ahantu twibuka intsinzi yacu ni ahantu twibuka ibyo turimo kano kanya turi kwenjoyinga imbuto z'ibyabaye kiriya gihe umunsi wo kwibohora ni umunsi udasanzwe Liberation Day muri music imyaka 32 n'iki turi kwishimira Davis mu myaka 30 ikintu nishimira ni byinshi ariko reka ngaruke ku muziki gusa kuko ngiye kuvuga ntago nanabirangiza ibindi bire n'ahandi hose hasanzwe mvuze mu muziki hagezweho ibintu byinshi cyane urebye no concert iri kubera hano iwacu muzika MTN Festival nta muntu wari uzi ko kano kanya twaba dufite sound ivuga neza gutya twaba dufite amastage amascreen angana gutya abantu bari hano izi saa turisangaye turi saa 3 abantu umuntu wese ufite umwana we hano ari safe ko ari buze gutaha ibyo ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu byo kwishimira cyane so navuga ko iyo umutekano hari imyidagadurira kure so niyo mpamvu natwe turi hano n'abahanzi tukabasha gutera imbere tukabaho so ikintu nishimira cya mbere ni iterambere tugezeho mu muziki kuko ni ibintu bigaragarira buri muntu wese soza turakomereza Karongi abafana b'umwami w'amajyepfo bitega iki abafana b'umwami w'amajyepfo bose abafana ba Shanboy umwami w'abana bose bitega ibintu bidasanzwe ibintu nkoreye hano murabibonye aho stade yose yakije amatara no ku zindi ndirimbo Bermuda nkorana na Bush na Kankadem na MC wanjye bita MC Kem Lion so abo bantu bose mwabonye
izo impact zo kuri ziriya ndirimbo mwabonye Dede mwabonye Micro ko bafite ibintu byinshi njye mfite catalogue hitinga yewe ndi umuhitinzo ukomojeho wazanye Bush ku rubyiniro i Karongi twitega indi surprise always so nababwira ko iriya n'indirimbo iri kuranga ino MTN Iwacu Muzika Festival Bermuda ni anthem ya MTN Iwacu Muzika Festival ya 2026. Bonye performance idasanzwe kuri wowe ariko nawe bijyanye nuko wari wateguye uriyumva utanze ibyo wari ufite byose nta kintu usigaje natanze buri kimwe cyose nababyiniye mu tuntu nzi two kubyina so twagiranye ibyishimo byiza cyane nabo banyeretse urukundo ku buryo buhagije cyane irarenga 10 bivuze ngo kuri wowe imuhanga si hashya wari witeguye ute vibe z'abafana bazakira ute I told you ko ndi umwami w'amajyepfo hano ndi mu majyepfo hano ni mu nzira zijya iwacu noneho murabibonye neza navuga ko nshimishijwe n'ukuntu stade yose yakije amatara so yakije amatara kubw'urukundo iyo batabishaka ntabwo bari kubikora Amatara Davis ugeze ku ndirimbo Itara ugaragaza amarangamutima adasanzwe ushobora kuba ari indirimbo isobanuye ikintu gikomeye kuri Davis iriya ni indirimbo ifite igisobanuro gikomeye cyane kuri njyewe no mu hazaza hanjye ubuzima nanyuzemo muri past na n'ubu ngubu buracyari ku inspiring abantu nta muntu navuga ko biriya biraba inshuro zose ntago inshuro zose biba bihari so navuga ko rero ni indirimbo nakwita y'abanyarwanda ku mutima y'abantu bayumva bose ni indirimbo yabo navuga ko ni iri muri timeless song zo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda igitaramo cya MTN ukomeje kuri ndirimbo Pfra yize kubivugaho ati sinumva ukuntu umuntu agera kuri brigade akajya akoramo album wabyakiriye ute ashobora kuba yarazi ko ndi gushaka gutakira nk'abantu maybe byambumvishe ko nababaye cyane ariko sicyo nabikoreye gusa iriya ni indirimbo itandeba ku giti cyanjye gusa ireba buri muntu wese uciye muri buriya buzima kandi nta muntu wibwirije ngo akore indirimbo ya buriya buzima abantu benshi baca muri biriya bibazo so njye nahumurije buri muntu wese byabayeho uwo biri kubaho n'uwo bizabaho so ntabwo iriya ari indirimbo yanjye ku giti cyanjye gusa ni ubuzima bw'abantu bwose nibwo buzima tubamo tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ni umunsi wo kwibohora kw'abanyarwanda turi kwibohora ku nshuro 32 kwibohora umunsi wo kwibohora ni umunsi usobanuye iki kuri Davis ariko noneho no ku muziki nyarwanda muri rusange umunsi wo kwibohora ni umunsi udasanzwe cyane ni ahantu twibuka intsinzi yacu ni ahantu twibuka ibyo turimo kano kanya turi kwenjoyinga imbuto z'ibyabaye kiriya gihe umunsi wo kwibohora ni umunsi udasanzwe Liberation Day muri music imyaka 32 n'iki turi kwishimira Davis mu myaka 30 ikintu nishimira ni byinshi ariko reka ngaruke ku muziki gusa kuko ngiye kuvuga ntago nanabirangiza ibindi bire n'ahandi hose hasanzwe mvuze mu muziki hagezweho ibintu byinshi cyane urebye no concert iri kubera hano Iwacu Muzika MTN Festival nta muntu wari uzi ko kano kanya twaba dufite sound ivuga neza gutya twaba dufite amastage amascreen angana gutya abantu bari hano izi saa turisangaye turi saa 3 abantu umuntu wese ufite umwana we hano ari safe ko ari buze gutaha ibyo ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu byo kwishimira cyane so navuga ko
iyo umutekano uhari imyidagaduro irakura. So niyo mpamvu natwe turi hano n'abahanzi tukabasha gutera imbere tukabaho. So ikintu nishimira cya mbere ni iri terambere tugezeho mu muziki kuko ni ibintu bigaragarira buri muntu wese. Soza turakomereza Karongi. Abafana b'umwami w'amajyepfo bitega iki? Ewana abafana b'umwami w'amajyepfo bose, abafana ba Shanboy umwami w'abana bose bitega ibintu bidasanzwe. Ibintu nkoreye hano murabibonye, aho stade yose yakije amatara no ku zindi ndirimbo Bermuda nkorana na Bush.